Bamwe mu bakozi bakora mu bucukuzi bw'amabuye ya kariyeri akoreshwa mu bwubatsi twasanze muri ibi birombe biherereye mu murenge wa Bumbogo akagari ka Kinyaga mu mudugudu wa Zindiro basobanuriye BTN TV ko bamenye irisanganya n'uko batabaye mugenzi wabo gusa iyo ubabaje ku kijyanye n'umukoresha wabo bakubwira ko batamuzi ndetse usangana na byinshi bazi kuri kampani ibakoresha. Twagiye turamutabara umusozi wari wahanutse uramugwira tugenda turamutabura ya igice cyo hasi cyose tumukuraho imusozi baba bamuguyeho baba mujyanye kwa muganga ubwoba ntibwabura umusozi waguye kandi tuba dusaba ubutabazi bw'ibanze bwa dutabara urumva ubwoba ntago bwabura. Iyi kampani yitwa ngiki? Iyi kampani mpageze vuba ntago ndamenye izina ryayo. Hari abakozi bari baje gukora ikirombe kigatenguka umwe kikamufata ariko ntago yakomeretse nta kintu yabaye urebye bamutabaye bagenzi be nyine birangira avuyemo ari muzima. Mpita mpaguruka niruka mbona ivumbi nyine riri gutumuka tugera nyine nsanga papa umwe wacukuraga bamwe bari barimo bariruka abari usigaramo nyine ariko nyine kimutaba gutya kintu gice cyo hasi nyine tugomba kujya tuzajya tureba ko nta byatugora birimo byatuma duhungabana cyangwa se tuze gutega twumve icyo kampani yatumenyesha tugendere ku mategeko yayo. Nta batekinisiye babanza kugenzura niba ibirombe bikomeye cyangwa byoroshye mu gitondo mbere yuko mujya gukora? Ntabwo mbizi njye njemo hano vo umuntu wagwiriwe n'ikirombe nanjye nanumvishe ngo cyamugwiriye ariko mpageze nsanga bamukuye nk'abantu baba babibonye neza neza twabonye bitoroshye ku buryo natwe byatuma tudatuza nyine umva hari icyakorwa. Hari icyakorwa yuko natwe wenda twaba dufite wenda nk'ubwishingizi ko ntabwo tubizi nimba bunahari. Umutekano w'ibirombe bya hano umeze gute? Njyewe umutekano w'ibirombe bya ngaha ntabwo napfa kuwumenya cyane kuko mba maje gakeya nk'uku nguku. Kafane sinabiye ngo ngenzi ntabwo nyinjemo vuba ntabwo ndahimenye ko yitwa tu. Hanyuma abantu mukorera hano hari ubwishingizi bw'impanuka mwafatiwe n'abakoresha banyu? Twebwe nyine ayo makuru ntabwo tuyafite natwe nicyo kibazo twari dufite turi kuvuga ngo tuze tubabaze mu kanya nimba wenda hari ubwishingizi bwabuhari. Hari umuntu wagwiriwe n'ikirombe bimeze gute? Umuntu wagwiriwe n'ikirombe nanjye nanumvishe ngo cyamugwiriye ariko mpageze nsanga bamukuye. Umutekano w'ibirombe bya hano umeze gute? Njyewe umutekano w'ibirombe bya ngaha ntabwo napfa kuwumenya cyane kuko mba maje gakeya nk'uku nguku njye nko guhonda njye nko gupagasa gake. Ibyabaye byabahaye irihe somo? Ibyabaye twabonye bitoroshye nk'abantu baba babibonye neza neza twabonye bitoroshye ku buryo natwe byatuma tudatuza nyine. Umva hari icyakorwa? Hari icyakorwa yuko natwe wenda twaba dufite wenda nk'ubwishingizi tugenderaho kugira ngo nyine natwe ibyo byabaye bitazongera kutubaho. Ubwo bwishingizi bw'impanuka mu kazi mu busaba nde abakoresha banyu bimeze gutse mwavuganye nabo? Twabusaba abakoresha bacu. Nigeze mubasabaho mbere? Njye uko mbyumva numva ngo burahari ariko ntabwo tubizi nimba bunahari. Nitwa Maro Florence. Amakuru y'uwaguriwe n'ikirombe mwamenye gute? Nyine twanjye nicaye hano hirya haca abamama babiri numva baravuze ngo hano hirya ngo haguye ngo ikirombe ariko ndabese nta muntu kigwiriye ngo ntawe mpita mpaguruka niruka mbona ivumbi nyine riri gutumuka tugera nyine nsanga papa umwe wacukuraga bamwe bari barimo bariruka abari usigaramo nyine ariko nyine kimutaba gutya kintu gice cyo hasi gusa abasha kumukuramo nta kindi kibazo yahuye nacyo. Avuyemo ari muzima? Bamukuyemo nyine bamumanuye bamujyanye kwa muganga ariko nta kindi kibazo yahuye nacyo. Hanyuma abantu mukorera hano hari ubwishingizi bw'impanuka mwafatiwe n'abakoresha banyu? Twebwe nyine ayo makuru ntabwo tuyafite natwe nicyo kibazo twari dufite turi kuvuga ngo tuze tubabaze mu kanya nimba wenda hari ubwishingizi bwabuhari. Kugeza ubu ntabwo? Ntabwo nyine ayo makuru ntabwo tuyafite nyine ntabwo ubwo rero nabimenye uko byitwaye. Icyifuzo cyanyu rero nyuma yo kubona ibibaye wenda ni amahirwe ko kitamuhitanye icyifuzo cyanyu ni iki? Nyine icyifuzo nyine natwe twari turi gutekereza tuvuga ngo
twakoresha nk'inama nk'abantu bakora muri kampani, tukabaza ubwo bwishingizi nimba buhari nimba butanahari, nabwo bugakurikiranwa tukaba twabugera. Iyi kampani yitwa ngo iki? Ntabwo nzi, ntabwo nzi izina ryayo bayise. Twamushimiye Imana Innocent. Bibaye gutya turebeho ingaruka zari ziri, tukarinda ibiza byahaza byakongera kugaruka, tukahakumira hakiri kare. Aho tubona hari ikibazo tukahirinda. Nibyo, ariko kampani nk'izi zikora ahantu nk'angari ziba zigomba gukoresha abantu bafite ubwishingizi bw'impanuka. Hari ubwo mwaba mufite ubwishingizi? Tutatu bufite kuko udafite ubwishingizi udafite mituweli ntabwo ajya akora mwaka akazi. Babanza kubarura rero bakareba bagomba bafite ubwishingizi, utabufite ntabwo bamuha akazi. Iyi kampani yitwa ngo iki? Kampani sinamenye, ngenzi ntabwo nyinjiyemo vuba, ntabwo ndayimenye ko yitwa tu. Yego, ushobora kuba ufite ubwishingizi bwo kwivuza, ariko na kampani bigomba gufatira ba bakozi bwitwa ubw'impanuka. Byanze bikunze na kampani ntako nayo idafite asiranse. Murakoze cyane. Nyiramana Claudine, ibyabaye wabimenye gute Claudine? Naje nsanga byabaye ntabwo nari mpari. Wabyumvise ute ngo byagenze bite? Numvise ko nyine hari abakozi bari baje gukora ikirombe kigatenguka, umwe kikamufata ariko ntabwo yakomeretse, nta kintu yabaye, urebye bamutabaye bagenzi be nyine, birangira avuyemo ari muzima. Hanyuma ahantu muba muri mugira ubwishingizi, hari ubwawe bwa mituweli yego bwo kwivuza, ariko ahantu nka hano kampani igomba kuba yishingira abakozi ku buryo hagize ugira impanuka mu kazi itari buze gusaba mituweli, wenda ya asiranse ya kampani yamuvuza, murabufite? Ngira ngo wabufitwe na kampani, ariko nta n'uwemerewe kuzamo adafite mituweli. Hanyuma rero nyuma y'ibyabaye byabahaye irihe somo? Nyine tugomba kujya tuzajya tureba ko nta byatugora birimo byatuma duhungabana, cyangwa se tuze gutega twumve icyo kampani yatumenyesha, tugendere ku mategeko yayo. Nta batekinisiye babanza kugenzura niba ibirombe bikomeye cyangwa byoroshye mu gitondo mbere yuko mujya gukora? Ntabwo mbizi, ngenjemo hano vo. Ibibazo bimeze gutya mwabimenye gute, mwamutabaye gute? Twagiye turamutabara umusozi wari wahanutse, uramugwira, tuhagenda turamutabura igice cyo hasi cyose, tumukuraho imusozi baba bamuguyeho, bamujyanye kwa muganga. Hanyuma ibyabaye nta bwoba byabateye? Oya, kuko ubwoba ntibwabura. Umusozi waguye kandi tuba dusaba ubutabazi bw'ibanze bwadutabara, urumva ubwoba ntabwo bwabura. Iyi kampani yitwa ngo iki? Iyi kampani mpageze vuba ntabwo ndamenya izina ryayo. Akagari ni akahe, n'umudugudu n'umurenge? Umurenge ni Bumbogo, akagari ni aka Kinyaga, umudugudu ni Zindiro. Hanyuma rero ni iki mwasaba ku kijyanye no gukomeza ubwishingizi bwanyu? Ni nk'ubwibanze, nk'uko bajya baduha imashini zadusiburira, zikabasha kudukuriraho imisozi iri hejuru kuko ibitubangamiye. Nibwo butabazi twasaba. Haba hari ibikoresho by'ibanze se biba biri hafi ku buryo byafasha umuntu uhuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo biba biteganyijwe? Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo Rugabirwa Dewo ku murongo wa telefone yabwiye BTN TV ko iki kibazo bakimenye, ndetse yatangaje ko ucukuza aya mabuye kuri uyu musozi atari kampani, gusa ngo bagiye kumutumizaho bamukorere ubugenzuzi niba afite koko ibyangombwa bisabwa kugira ngo akore iyi mirimo. Amakuru njye namaze kubona ni uko bakorera umuntu witwa Kabanda, ngira ngo icyo turi gukoramo ubugenzuzi no gukurikirana neza no kumenya uyu witwa Robert Kabanda, turaza kumutumiza turebe ibyangombwa bye, turebe n'izo detaye zose nyine za iza cyo, nuko umuturage we twagize amahirwe kandi ibibazo bikomeye akaba ari no kwibuza. Dushimimana Narcisse, umuyobozi ushinzwe amategeko n'ubugenzuzi bwa mine mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubucukuzi bwa mine, kariyeri, gaze ndetse na peteroli, yabwiye BTN TV zimwe mu ngaruka zo kwishora mu bucukuzi utabifitiye ibyangombwa, aho yanatangaje ko ari icyaha. Icya mbere no kubakangurira no kubibutsa ko ari icyaha kujya mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, kuyacuruza, kuyacukura, kuyatunganya utabifitiye uruhushya rutangwa n'ubuyobozi bufitiye ububasha, ubwabyo ni icyaha. Ni icyaha gihanwa n'amategeko, ku buryo dukangurira abantu bose kwirinda ibyo bikorwa, kuko
ushaka kubikora ubifitiye ubushobozi usaba uruhushya ukaruhabwa yujuje ibyangombwa byose. Ikindi ni ukwibutsa ko uretse kuba ari n'icyaha birimo risiki, kubera ko ugiye kubikora ukabikora wihishe ngo hatagira ukubona, nibyo bizana impanuka, ugasanga abantu barapfa kuko bakora ibintu mu buryo butari bwo, basanga abantu barangiza ibidukikije kuko bakora ibintu bidafite gahunda bihishe. Ibyo rero byose biragenda bikaza gusenya. Nkangurira abantu rero ko bakwirinda ibyo bikorwa kuko byangiza. Hirya no hino mu gihugu hakomeza kumvikana impfu nyinshi z'abaturage bagwiriwe n'ibirombe, ndetse iyo hakozwe ubugenzuzi bigaragaza ko hakiri bamwe mu bishora mu bucukuzi batabifitiye ibyangombwa byuzuye, iby'ubuyobozi budahwema gukangurira abaturage kwirinda kuko bifite ingaruka mbi ku buzima bwabo. Ibarushimwe biwe iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.